Yes guys, muri video ngiye ko nakwereka ukuntu uribuze guformata iyi telefone ya Airtel Reason, iyi telefone ya Mutore, benshi bavuga ni Mutore cyangwa Airtel Reason, ariko ikitonderwa telefone tugiye guformata ni yingi. Iyo telefone ikaba irimo email na password, ariko ukabutabizi n'inzira tugiye kuba twakoresha. Turajyana inambwe ku nambwe kugira ngo utaza kugira akantu na gato gahenze kagucika biragusaba gukurikirana inambwe ku nambwe. Ikitonderwa hano iyi video nyibahaye nka gift kuba nujuje ibihumbi 9 by'abasubscribe guys, nkuko nawe basezeranije. Ndagira ngo mukurikirane iyi video kugeza umusozo, kugeza irange. Tujyane intambwe ku ntambwe, umuntu tuburebane ku video irange afite ubushobozi kuba yakwiformatira Airtel Reason. Ariko ikitonderwa dore Airtel ni yingiyi, iyi niyo tugiye kuba twageze twaformata ifite kamera ku ruhande. Noneho iyi video nimubona ibanyuze mbese imeze neza nta kibazo, nzabakorera n'iriya yindi ifite kamera mbese hagati, nayo nzabereka ukuntu mushobora kuba mwangase mwayiformata. Ariko mwabanje kureba iyi ngiyi. Noneho mbese nimubona yabanyuze musige comment hano, nzabakore video nayo ibereka ukuntu ushobora kuba wagenze wakuramo password cyangwa email muge utagenze utayibukana na kintu na kimwe. Ni intambwe ku ntambwe nahisemo gukoresha ubu buryo gusa burizewe neza 100%. Nibisanzwe nibikora Imana touch. Reka dutangirane intambwe ku ntambwe. So ngibisanzwe ku bantu bamaze kubimenyera umucontent cyangwa buri muntu wese ndabizi neza yuko azi guformata telefone iyo ari yo yose, ariko ikintu kijya gikunda kumugora nuko ajya agera kuri email agasanga atagenze atabizi, ugasanga telefone birangiye telefone iheze hagati. Ibyo ndabizi neza ko mubizi neza 100%. Ukagenda ukayiformata, ugafata iri tushi rya volume ryo hejuru, ugafata n'iri tushi ryo kuzimya ukayakandira rimwe, no telefone ikabasha kwa yagenze ikaka, ukaza ugahitamo mbese hari kuri moment none ukabogetse ukayiformata. None ikibazo umuntu mujya muhura nacyo nuko mugera hari hagati mukagenza ute mbese mugahura na kiriya kibazo cyo kuba mwabura ukuntu musimbuka iriya email cyangwa password. Icyo gihe ntabwo uba ubizi. Subize iyi video nyuma niba utari kumva neza, utari mbese uyitegereza neza witonze. Ndabizi neza ko umuntu uri bube yayirebye ari buze kunshimira nyuma. Ego nkuko mubisanzwe rero ndabizi neza uko guformata telefone, ndabizi ko mubizi, ariko mugahera hari hagati ho mbese bagusaba gushyiramo email cyangwa password. Hariya ikintu ugomba kuba wageze, hani ikintu ugomba kuba wakora mu gihe ubashije kuba wageze wayiformata. Ku bantu batazi uko babikora, iyo video nayo ni mu binyemeranga bona yuko mbese mutabizi, ndaza kuba nabakorera iyi video. Rero ndi kujyana n'abantu bageze babizi guformata telefone no bakagira ikibazo cyo kuba bashaka ukuntu mbese hari abasimbuka iriya password ibirimo hagati cyangwa email, bagusaba gushyiramo password cyangwa email. None hari ikintu ukora rero ukuntu tugiye kuyiformatira telefone yacu. Nuba wagaze hari ahantu bagusaba password cyangwa email, uzakora ibishoboka byose urebe mbese ugera kuri taburo, mbese ndabivuga gutera, uzakore ibishoboka byose uburyo ushobora kuba wagenze wagera hari ahantu hariya kuri mbese nk'ahantu ho guhamagarira wenda, reka ariko mbivuga mwira taburo guhamagara, mbese hari wandika nimero, ushobora kuba wagenze wakwandika nimero. Ibyo birumvikana nuba wageze wahabonye. Reka mbisobanure neza. Aha niho rugenze, niho ruzingiye. Wenda n'urugero ndabizi neza yuko mbese aha ndabisobanura gute kugira ngo mubyumve neza. Mbese uzashake uburyo wabona ahantu irataburo yuje ugafata kwa rino tushi ryo kugenze ryo kuzimya. Ubona mbese telefone irimo password, ukaza ugakanda kuri tushi ryo kuzimya ugiye kuyizimya. Hari abakwereka amajambo banza aratatu, iryo kuzimya n'iryo kuri restarting, n'irindi jambo ryo hasi ryanditseho kari mbese cyangwa rira jambo. Mbese nuba wayiformasa uzakoresha irira jambo genzo ugakanda. Wenda reka nzani kandi nka gutya uraza nuba wageze wayiformasa wageze hari hagati, ikintu uzakora uzaza ukandi kwa rino tushi ryo kugenza ryo kuzimya. Uzaze urikandaho gutya cyane, urikandaho gutya. Noneho uzaze ukande kuri iri jambo ryo hasi ryanditse so hano hasi. Hano hari amajambo angahe atatu. Reka nze amakando ushaka ukuntu ugera kuri aka gatamburo kameze gutya. Agatamburo kameze gutya uzaze ukageraho gutya, nta kindi kintu uzakora, nta zindi nzira unyuzemo, nta handi hantu unyuze. Ariko mbibutse yuko ni kuri la telefone ifite kamera ku ruhande. Uzaze ukande akanyenyeri 73 ushyireho urwego. Ukimara gushyiraho urwego telefone izahita izima. Ukimara gushyiraho urwego telefone izahita izima, ikwereke he uhita ugenda ugerehe muri taburo. Mbese icyo gihe password izabivuyemo, mbese password izabivuyemo na email bigenze bivuyemo. Tujyane intambwe ku ntambwe. Aha niho ruzingiye. Reka mbisubire mu gihe telefone wayiformase wagenze ute wayiformase warangije wagaze hari abagusaba iki password cyangwa email. Icyo gihe birumvikana yuko ntabyo uzaba uzi. Ikintu uzakora uzaza ufate iki ukande hano kuri iri tushi ryo kuzimya, urikandaho cyane. Harimo ahantu uzajya usanga mbese kwa zira telefone zifite kamera ku ruhande, wo uzabona iyi power off cyangwa restart. Ubone n'indi jambo, iryo jambo ryo hasi uzarikandaho ngene uko cyanditseho sosiso. Ngewe niko cyanditse, ariko we kuri la telefone uzabona handitseho mbese uzabona we cyanditseho caring cyangwa mbese iryo jambo we uzarikandeho gutya. None uhingukire kuri taburo gutya izaba irimo password, mbese uzabukiri iyo hirya. None uze ukandi akanyenyeri 73 urwego. Ukimara gushyiraho urwego telefone izahita izima. Nimara kuzima izaka ikwereka na password irimo, ugere muri application nta kibazo.
gusa ikitonderwa aho ntabwo bizaba bigenze, ntabwo bizaba birangiye guys. Nizere ko iyi video uri kuyireba neza cyane. Cyakoze mbakoreye umuti nuko mutagura akantu pe hano. Mbese reka mbisubiremo, wenda byibuze nishaka iyi video aba ari nayo ya nyuma. Ikintu ugomba gukora, ugomba gukanda kuri tushi ryo kuzimya, warangiza ukagenza ute. Okay guys, noneho uraza ukande kuri cyatushi ryo kuzimya, none uhingukire kuri iyi tableau yandi yo kugenza, yani mbese iyi yo kuba wakwandika muri mbese tableau isa gutya, uzarekandaho ukande. Reka mbisubiremo, uraza ukande handi kuri ya tableau, ukande kuri aka kajambo kaba kari hasi, hazaza amajambo atatu, power off reset, ukande kuri iryo jambo rya gatatu. Iyo telefone ntabwo nyifite ngaha, gusa muramutse mubinyemereye ntazabakorera iyo video nono mbese igaragara live, mbese by step. No ukandeho gutya kuri ngenganze kuri kara kumutuku ku bantu bakoresha ngiye iyi telefone gukoresha niriya imwe ifite mbese ifite kamera yo hagati, nayo nzabereka. Noneho uhingukire kuri tableau ukandi akanyenyeri 7 ushyireho urwego. Icyo gihe telefone izahita izima yake na password irimo, mbese ikwereke muri tableau nta kibazo. Gusa ikintu ugomba kwitondera nuko mu nyuma y'amasegonda 30 iyo telefone izahita izima, izajya izima yongera yiyatse, izima yongera igenze yongera yiyatse, yizimye yongera yiyatse, yizimye yongera yiyatse. None ikintu tuzakora rero ni iki ngiki, ni iki ngiki tuzagenze, nicyo kintu tuzakora. Uzazugenze ukande akanyenyeri 7 urwego, maze telefone yizimya yiyatse, yizimya yiyatse. Icyo gihe biri kukwereka muri tableau, mbese bishoboka yuko muri amasegonda 30 ushobora ko wagera muri setting, mbese ahantu hose wagenze wahagera muri amasegonda mu rugenze uri kwita. No ikintu uzakora, uzagenda uzaza uze hano, mbese uhite wihuta vuba vuba muri amasegonda 30, uhita uza vuba vuba uze umanuke ahangaha aha muri setting, uze muri setting muri amasegonda 30 wihuta vuba vuba uze ugenze umanuke aha hasi handitse system ahangaha gutya. Nawe ndabizi ko abantu musanzwe muzi guformata telefone time password murabizi, uze hano kuri reset phone ahangaha gutya, uhita umanuka kuri hano is data, mbese telefone uyiformate vuba vuba muri amasegonda angahe 30. Ngibutsa ko icyo gihe numara kuba wagenze wabikoze ngo hano batabanza bakugenze gushyiramo icyo ama password hano nkanze kuri jambo ryo hasi, telefone yabiganze yabirangiye basaba gushyiramo password kabanye. Uzaze uhakanda mbese guformata telefone itarimo password, ndabizi neza ko nta muntu utabizi. Uzaze uze uyiformate bisanzwe. Reka nsubire inyuma kugira ngo iyi video tambwira ngo ntabwo wayibonye neza. Uzamara gukoresha ira code telefone yizimye yake amasegonda 30 n'ubu taragenze turabikora yongere izimye yatse izaguma gutyo kugeza igihe uzi hano he muri setting, ukareba hano handitse ngo reset phone, ukahakanda gutya. Ku bantu bazi guformata telefone ndabizi neza, ugatiformata hano kuri SR data ugenze uhakande, maze telefone uyiformate vuba vuba n'ubikora muri amasegonda 30 telefone uzabirangije. Ikintu rero kizakurikiraho nuko telefone gucyo uzayiformata bizabirangiye. None ikintu uzakora, telefone izongera yake none igarukemo bya bindi bya mbere bira byo gukonegita wifi. Hari rero uzahagera, mbese icyo biza gusa uzaba ufite amamega ukora kuri Skype, mbese aba gusaba koresha amamega uganze uyakoresha. Icyo email password bizaba byavuyemo. Ndabisubiramo, nuramuko ukoze ahangaha kuri mbese ahangaha kuri iri jambo ryo hasi, telefone uzaba uyiformase, mbese uzafata telefone reka mbivuge mu magambo arambuye, telefone uzahita uzavuba vuba uyiformate, ubikore vuba vuba nko guhumbya, uhita uzana muri setting uyiformate bisanzwe udakoresheje iki amatushi. Iyo telefone izaka none bagusaba mbese guhitamo bya bihugu n'ubundi araho gusa gukonegita wifi, ariko haraza bari Skype usikaypinge, maze mbese utambuke, mbese icyo uzatambuka nta kibazo nawe kubajije iki password. Telefone yawe ibirarangiye. Urugero telefone yacu tugenze tuba tuyirangije gutyo uko ngubwiye. Gusa niba mwifuza ko nabakora video live, gusa ababigerageje ndakwinginze niba wabigerageje bigakunda, ngwino hano ubibwire n'abandi hano hasi muri comment, basi wenda ubakorere ngewe ari kubinkora, wenda ubibakorere. Ndakwibutsa ko niba mukeneye ko nabakora ni video, mbese ni telefone zino zamutoreza zifite kamera mo hagati, nazo mu binyandikano hasi muri comment kugira mbaje ko nagenze nabafasha guys. Gusa mbakoreye umuti umva ngaho. Reka duhure muri video z'utaha. Nibagiye kugenda udakaze subscribe, reka n'igitekerezo cyawe hano hasi muri comment, kandi subscribe video z'ubwenge ngizi zigeze kugeraho ku gihe. Ngaho reka duhure muri video. Mwibutsa ko ushobora kugenda ukamfuringa kuri Facebook, following, TikTok, ugende following kuri Instagram Bikurimana Tech 250, Bikurimana Touch 250. Bareka duhure muri video z'ubutaha. Ciao mwari kumwe nanjye Bikurimana Touch. Duhure muri video z'ubutaha. Ciao.